biratunguranye cyane kuko ntawakwitega ko umukino uhuza ikipe ya APR ndetse na Rayon Sport hazamo score y'ibitego bitatu. Byari binagoye ko na mbere y'umukino wagira ubaza ngo ese ku bwawe ni iyi uha amahirwe cyangwa uyu mwaka habaye hitandukaniro kuko amakipe yose yaraguze yaba Rayon Sport yaba APR hari uburyo amakipe yose yari yubatse byari na byiza kongera kubona noneho Rayon Sport ku bakinnyi bayo bashya yaguze yinjijemo wenda yo hari uburyo abantu bayibonye cyane bitandukanye na APR rero yari amahirwe kongera kureba ngo imbere y'imbaga y'abafana nyamwinshi benshi batandukanye kuko hano ntago hari abariyo gusa nta nubwo hari aba APR gusa hari almost aba sportif batandukanye bose bari baje kureba abakinnyi ekipe ya APR yaguze bitandukanye na match bagiye bakina za gishuti abenshi bagize amahirwe yo kureba abakinnyi ni bake abenshi babyumva gutyo ngo ni Shehi Bubu Chimaka ngo ni uyu Victor Mbaoma iki gutyo ariko batarabibonera maso ku maso twese rero icyari kidushishikaje ni ukureba noneho aba bakinnyi yaguze APR nyuma y'imyaka 11 kuri politique yabo barimo yo gukinisha abanyarwanda yongeye kuyivamo nyuma y'imyaka 11 haje abanyamahanga abanyamahanga iri buzanye ku bushobozi dusanzwe tuzi APR ifite baraba bameze gute ni urwego rumeze gute benshi twarabaguraga baravugwaga ikabagura ariko tukareba urwego rwabo rumuhagaze gute se nyine ukabona nyine twese tukagira amatsiko yo kumenya abanyamahanga APR none iri bumanure bameze bate uyu rero wari umwanya mwiza wo kubapima ngo tunarebe urwego rwabo byanga bikunda murere mankeya twabonyemo azigaragaje nkubwo urabona uyo uyo apam numwe mu bakinye beza pe karite nziza iri kuri level APR yaguze Sheibubu ko bamuvugaga niko nubundi ameze twabibonye numwe mu bakinye beza kontra iko nawe udasa ntago yagukinira imikino yose nkuko byifuza burya habajemo n'imbaraga z'umubiri hari gihe byanga kubonye urabibona kakuza ariko icyo twashaka kureba uyu munsi APR na Rayon Sport nimwe muri match bitoroshye ku mpande zose yaba kubafana mu buyobozi mu batoza muki ni match ya pressure turebe izabimeze ubu ntutekereze ko ntuze kugira ngo wave mu mutoza wa APR cyangwa se wa Rayon Sport iyi ni match ishobora kuba amagashya mu buryo nawe utiyumvaga kuko ntago ntekereza ko hari umuntu washoboraga kuza ngavuge ngo APR iratsindwa ibitego bitatu ku buse itinjije byibura n'igitego kimwe ariko Rayon Sport yabigezeho nta nubwo Rayon Sport yigize ikina byinshi nta nubwo twigeze tubona rwose ngo yihwanyaguye kuko nujya muri statistique Rayon Sport yateye corner ebyiri gusa mu gihe APR yateye corner 12 urumva difference irimo bivuze ngo icyagaragaye mu gutangira k'umukino byagaragaraga ko umutoza wa Rayon Sport hari uburyo hagati hasa nkahagwe cyane hagowe urumva bagize ibibazo byo kubura amajyari wa kwisagonda rya nyuma katemerewe gukina wenda hari uburyo umutoza yari yamupanze kandi adafite wose aruwe birahurirana nta yandi mahitamo yari afite usibye kwinjizamo Kanamugire Roje ku myaka ya Kanamugire Roje udafite imikino byibura na 20 mu maguru ye akina icyiciro cya mbere kumuzana ukamuzana kuri match nk'iyi ngiyi ya pressure ya APR nugufata risk nicyo gihe nta yandi mahitamo yari afite ariko kubatoza buriya babera kenshi tibari professional cyane kuba yafata risque gushyiramo umukinnyi nka Kanamugire ku myaka ye n'iki atitaye kuri experience afite izo risque barazifata so icyabaye APR yagirime na sa hagati hikipe ya Rayon Sport nibyo nshaka kugarukaho aha nibyo nshaka kugarukaho yagifunga hagati ya APR irabana pe nubireba neza nk'igice cya mbere APR yahushije ibitego bigera kuri 4 byabazwe yateye amashota agana mu izamu agera kuri 7 urumva Rayon Sport donc bagiye barayifata hagati barafunga neza nk'igice cya mbere ariko ikintu nashimye umutoza icyo yumva umutoza wa Rayon Sport ikintu kimwe nabonye yubatse mu bakinnyi ba Rayon Sport ni confidence no kumva ko bishoboka ikindi yabashyizemo mwebwe mukine nk'abantu bakuru mukine resilient ntago nshaka imipira kandi ibi ngibi ntago ari ubwa mbere abatoza benshi b'abanyatunisia niko bakina we arareba resilient nicyo areba kurushaho ko Rayon Sport urabona ko
batatswe cyane ariko amahirwe ikipe ya Peri yabonye ntago yigeze yabyaza umusaruro. Okazi imwe ya mbere gusa, imwe mu gice cya mbere babonye ikipe ya Rayon Sport bayibyaje umusaruro rimwe gusa. Kuri ni ko gukina nk'abantu bafite experience, bakinye n'abantu bafite experience. Aperi wabonaga ko yaje yari muri ritime ya match pe ndetse cyane na confidence, wabonaga ko rwose kizera ari cyose bijyanye n'uburyo bakinaga n'umufana wari uri muri stade wa Rayon Sport. Ntekereza ko uburyo Aperi yakinaga igice cya mbere nawe ubwe yatangiye kwiheba, ariko ikosa rimwe gusa rishobora kugukura mu mukino. Ikosa bakoze ryakuye mu mukino igice cya kabiri burya ritime bakinye igice cya mbere ibisa bakoresheje imbaraga nyinshi kamema kandi banahushije uburyo bwinshi. Rero igice cya kabiri n'ubundi ibyo nabonye nibyo expecting ankurikije imbaraga Aperi yakoresheje igice cya kabiri. Igice cya kabiri yego burya nunareba neza nko mu gice cya mbere none se ubu nka Yusef Lab yavuga ko yakinye iki kuri no match ntacyo, kuko nyine ikipe iri kwatakwa cyane ntago Yusef ushobora kumubona. Ogeri igice cya mbere yakinye iki ntacyo byari kugerageza, ni nayo mpamvu wabonaga kenshi n'uwitwa Charles Bare kenshi yisangaga ari hagati n'ubundi kuza kwishakira imipira byagoranye cyane. Ariko igice cya kabiri bamaze kongeramo abakinnyi nka Kalisa Rashidi ahita afata n'icyemezo, wabibonaga ko Serumogo yananiwe byanze pe. Serumogo match yamunaniye uyu munsi umuduta apamu yamuzunze ahita afata icyemezo azanamo ari bati noneho ubwo bankubitiye hariya reka ninjizemo mucyo Didi wihuta ukazimwe santere ayikuraho kubundesho ye kuri upamo guhatana kwe n'imbaraga bafite umusore Didier byafashije Rayon Sport, kuko nubibona yatumye nyine ritime ya Rayon Sport izamuka cyane ku buryo bwa speed. Amakosa ekipe ya Peri Football Club yakoze byasanga mu gice cya mbere babashije kuba wenda babona uburyo bwinshi imbere za Rayon Sport ariko kubyaza umusaruro bikanga. Hanyuma igice cya mbere navuga ko wenda abarutoza mu Peri birangaye mu gice cya kabiri noneho biba contre abadefense aribo bakora amakosa. Icyo kintu kukijongera nk'umunyamakuru urakibona uti ni experience nyeya no kutamenyana kw'abakinnyi niki? Ntago navuga ko ari experience nkeya kuko Peri ifite abakinnyi bakuru, ahubwo bo ni game ubwabo. Mutoza yarushije undi gusoma umukino. Mutoza wa Rayon Sport yakomeje gucungira ku gitego kimwe asa nk'ukidefanda, none Aperi muri iyo pressure bagize yo kuzamuka cyane no kumva yuko Rayon Sport iri kudefanda cyane bashakisha uburyo bwose nyine babonaga ko bari gushaka kwihutisha game nyine bari uburyo niyo nyote yo gushaka kwemeza abava no gutsinda nyine nk'abantu batsinzwe kameme batatse cyane. Ko none neza byageze naho Mutoza wa Aperi abona ko noneho Rayon Sport itangiye gusa nk'isubiza inyuma cyane ko yasikuramo ba rutayizamu Charles Bare ikoramo ba Ruvumbu yinjizamo abakinnyi bafite karite yo kudefanda abo ba Kalisa Rashidi na ba n'umudefenseur Aimable Nsabimana bahita Mutoza Aperi yahise abibona ko Rayon Sport igiye muri sisteme yo kudefanda. Nta kindi rero cyo yahise akora n'ubundi. Icyahise kibaho ni uguhita nakuramo umudefenseur umwe bakine defense ya batatu noneho bo batake. Ubwo ibyo Aperi Mutoza ibyo umutoza nasomye byari byo. Byari byo ku rundi ruhande ukurikije uburyo. Ariko yibagirwa ko hari abahungu babiri banyanyagira kubi. Ndavuga Haji ndetse na Ojera. Nibo bamusoje. Ibitego bibiri bya penalty nibo bamurangije. Kontrole nziza gusa gakosa kamwe n'ubundi bo nta byinshi inyuma hari safe hari Rayon Sport. Kuko umutoza yari yamaze kwishyiramo ko match yayirangije. Aguma inyuma koko. Bishyirira imbere Ogera na Haji bavuga ati mugende mwibana mukore ibishoboka byose aho ngaho imbere. Ni nacyo bakoze barabimukora icyo yabashyiriyemo cyagezweho. Mutoza Zerifani we yasomye umukino neza kandi ibyo yabatumye nibyo yakoze. Kusa ari yambe ya penalty kuri Haji yakabi n'ubundi kuri Ogera still urabyiboneye nawe wari uri hano. So bo bari imbere gusa ntacyo bakwe ko barabizi ntago bari buje kudema ko bakinyi ni benshi hagati kandi bafite karite yo kudefanda. Aperi igihe rero kuzamuka cyane yo urumvira kuri pressure yo gushaka igitego. Icyo rero byatumye uwitwa Haji ndetse na Ogera basigaye bidegembya. Kandi defense ya Aperi nawe wibuke ko havuye mu defenseri umwe. Baracyafite abasore kandi wibuke bafite abasore babiri yaba Prince ndetse na Yunusu inyuma.
kabiri yabo mborenga urabizi arazamuka cyane kandi hari n'uburyo wabonaga ko yashyushye mu mutwe n'amakosa menshi yakoraga yego n'amakosa menshi yarabizi neza ko kujya kwishora kuri bawo Gerard Ariya byanga bikunda bari ushora no kumuhesha ruje ibyo rero byatumye abasore ba Rayon Sport bi noneho bazamura confidence mu buryo budasanzwe baro ya mbere bakanyanyagira ni naho havuye amakosa y'amapenalite ebyiri ziri clear ubwo tugaruka ku batoza bombi umutoza wa Rayon Sport Zerifani yarushije iki Thierry hanyuma tunagaruka noneho ku bakunzi b'iki paper bisa nkaho ari hambere biruka kera bw'ikipe ya Rayon Sport yitsinda apere mu gice cya mbere bundi byabagaho ko Rayon Sport ni gice cya mbere bakabaka Rayon Sport bakayishyura bikangira banganyije ariko no itsinda igice cya mbere itsinda n'icya kabiri inayirusha kuyirusha n'ukuwe uko kubabonye uburyo bwo kuba ubwo buryo bw'ibitego bwo gutsinda ibitego bakabana butsinze abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport club batashye bimyiza imoso amafite ikipe ubwo icyo n'ibyo kapiteni wahoze ari kapiteni wabo yavuze ntago najya kubihurizaho n'ibyo kapiteni yavuze wenda mbanje gato kuri cyo waruvuze icyo umutoza wa Rayon Sport yarushije urumva abasore icyo barushije umudavuga umutoza icyo yarushije Zelfan icyo yarushije umutoza Thierry Forge nuko yamurushije gusoma umukino taktike ze zamuhiriye bitandukanye n'umutoza w'ikipe ya APR nibyo cyabaye ikibazo naho kukijyanye na Jaberi icyo yavuze cyangwa se kubafana abafana ba APR ntabwo bakwiye gukoka umutima cyane kudukosa two gukosora ni duke cyane no kumenyera nabwo ni akazi k'umutoza ndetse no kongera uburyo wenda agize amahirwe akabona nk'undi mukino umwe mwiza uri ku rwego nk'aba ba upamu nkaba ba upamo na no yubashe ibo bakagira nk'undi rutayizamu mwiza typical striker number 9 ushobora kuba yakina kuri attack byamufasha cyane kuko urabona ko Victor Mbaoma ntago ari rutayizamu ushobora kuzagenderaho ntago ari muzamu rutayizamu ushobora kugenderaho rwose ngo uvuge ngo ni uzaguhesha igihe cyangwa wa mugenderaho sezo yose niba match yose ya derby iri nzirangira nta shot na rimwe ateye mu izamu bigaragara ko hari icyuho mu busatirize batatse cyane ariko mu buryo bwa finishing byagiye bibagora cyane so agize amahirwe akabona undi mukinnyi umwe warutayizamu ukomeye sibyo ntekereza ko byazamufasha cyane nta byacitse rero ku bakunzi b'ikipe ya APR bibaho ibingibi kuba ikipe yakurushika gutsinda ni ibintu bisanzwe kandi ntibanarushije gukina icyo bo babarushije ni ukujera uburyo bakubahiriza ndetse na konsinye z'umutoza naho ubundi nta kindi kintu kidasanzwe navuga ko APR ku buryo bahita abafana bacika intege ngo bavuge ngo nta bakinnyi bafite abakinnyi barabafite APR nababwiye ngo ntago yakiburira ntiyabura abakinnyi ariko igihari cyo ndetse cyo kwitaho cyane ni uburyo bwo baba bakinnyi uburyo ari bubarinye n'uburyo bari buze gukinana kuko abantu bose batunguwe babonye abantu bari bize ngo ba Salomon bano ba defenseri bakomeye bazanye banabahenze by the way ngo nibo bari buze kubanzamo ariko reba umupira uhitwa Yunusu yakinnye pira mwiza cyane mu bintu abantu batanatekereza kandi twicanye mu bencher muri APR imyaka ibiri ishize wenda partnership ye na Prince Buregeya wabonye ko byari byahuye uyu munsi so nta n'uwabitekerezaga ariko baje kandi bitwara neza reba n'ibizi Ramadhan ni umu bencher wari usanzwe ari umu bencher muri APR uyu mutoza araje amuhaye confidence akinye iminota 90 yose arayirangije yabanje ku ruhande bigeza mutoma none ugaruka inyuma hagati akina hagati kandi na byose yabimukoreye ibyo yamushaka so navuga ko n'amahirwe make yabaye kuri APR naho ubundi nta bihambaye cyane navuga ko bya bikwiye gukura abafana umutima ngo bumve ko ikipe nta kizatanga uyu mwaka asansana.